Hello, meze mute? Nizere ko mumeze neza, kandi n'abatameze neza mwihangane, Imana iborohereza ibibazo bibagoye. Guys, uyu munsi rero ndashaka kubwira abantu babana ibintu 10 ugomba kwirinda kubwira umugabo wawe, n'umugabo ibyo akwiye kwirinda kukubwira mu gihe cy'uburakari. Ikintu cya mbere rero, kuko impamvu ibi bintu nabikoze, iyo ubwiye umuntu ikintu wenda warakaye, ushobora nko kumubwira ijambo ribi utari meaninga, just kuko warakaye, ariko we ntabwo abyumva ngo warakaye. Icyo kintu ahora agitekeye, icyo kintu nyine kimuhora mu mutwe, kandi nyamara wabivuze nta n'impamvu mbi wabivuganye, ariko kuko wari warakaye, ariko we ntabwo ari uko abifata. Rero ujye witondera ibintu umubwira warakaye. Ikintu cya mbere ni ukuvuga ngo "Nicuza icyatumye tubana, nicuza ikintu cyatumye mbana nawe." Ibyo bintu biramubabaza, atitaye ngo warakaye, ahora abyibuka, ku buryo ushobora no gukora ikosa agahita avuga ati "Ariko wavuze ko wicuza ikintu cyatumye tubana," agahora agukubitisha rya jambo wavuze warakaye. Ni ukujya mubyirinda. Icya kabiri, ugahora umucyurira ngo uteye nk'ababyeyi bawe. Wenda urugero, uteye nka mama wawe cyangwa uteye nka papa wawe. Wenda hari nk'ikosa runaka akoze, turi nka nyoko cyangwa uri nka so nyine, ibintu nk'ibyo ngibyo mujye mubyirinda. Ikindi kintu ni aho utaniye n'abandi bagore bose, cyangwa ni ahantu utaniye n'abandi bagabo bose. Nyine ugahora umugereranya n'abandi bantu, kandi wenda badafite n'amateka meza, ugahora nyine umwereka ko ari nkabo. N'ubundi nawe ahora rimwe na rimwe nawe ahora yumva ari nkabo koko, ugasanga wenda ntanakugiriye neza, ntabwo ukoreye ibintu byiza, kuko n'ubundi yiyumva nka ba bandi uhora umubwira. Ikindi kintu, guhora umubwira ngo uri gukabya. Wenda nk'urugero, mugize ikintu mutumvikanaho, ukamubwira turi gukabya, nawe urakabya, si ibintu byari bikwiye kukurakaza. Ibyo bintu ntabwo ari byo. Nimba yarakaye, akakwereka ko arakaye, mu biganireho, umusabane imbabazi, ariko utamubwiye ko akabya, kuko we nyine aba yumva byamurakaje, kandi buri wese agira ikimurakaza. Ikikurakaza si cyo kindakaza. Rero nimba akubwiye ko ibi n'ibi byamurakaje, byamubabaje, gerageza mu bisolvinge utamubwiye ko arakazwa n'ubusa. Ikindi, kuki udashobora kumera nka runaka? Ikindi ni uguhora umubwira ngo kuki udashobora kumera nka runaka, ushaka nyine kamera nk'umuntu runaka wenda muziranyeho, uteye uko ubyifuza cyangwa umeze uko ubyifuza, ugahora nyine umugereranya nawe, umubwira uti kuki utagomba kumera nka kanaka. Ibyo bintu nabyo biramubabaza. Ikindi kintu, guhora umushinja amakosa. Nimba hari ikintu mutumvikanyeho, buri munsi buri munsi ugahita umubwira ati ariko ni wowe bitera, ni wowe, ni wowe, ni wowe, amakosa ni wowe aba yaturutseho n'iki. Ubwo nabivuga nk'aho ari nko kwitana ba mwana. Nimba hari ikosa ryabayeho, cyangwa muri nko mu burakari, hari icyo mutumvikanyeho, ugahita umubwira uti ni wowe rega byose biturukaho, ntabwo aba ari byo. Ikindi kintu ni ukumubwira ngo nanga amarira yawe. Ubu wenda hano birareba abagore cyane. Niba umugore arakaye nyine, murabizi abenshi nyine ararira. Nimba arize, ugahita umubwira uti ariko nawe ugira amarira, nanga amarira yawe, ni iki, warababaye? Kandi wenda no kugira ngo uku kubabara kwe abikwereke cyangwa akwereke ko yababaye, ararira. Rero nimba arize, bimubwira ngo nanga amarira ye, kuko burya nta muntu urira yishimye, ndetse ko hari n'abarira kubera ibyishimo. Ariko nyine nimba yarakaye, ararize, bimubwira ngo nanga amarira yawe, gerageza nyine mubiganireho, uko kurira bishire. Ikindi kintu ni ukumubwira ngo mbana nawe kubera abana banjye, tubana kubera abana banjye. Guhora nyine ushaka kugira abana urwitwazo, mba hano kubera abana banjye, nguhahira kubera abana banjye, nta hano kubera abana banjye, we akumva ko nyine ntacyo kimaze mu buzima bwawe. Wenda nk'urugero, nyine mwagize icyo mupfa, ukaba uri kumubwira gutyo warakaye. Ibyo bintu ntabwo abyumva ngo warakaye. Ibyo bintu nyine ahora abyibuka, akanagukubitisha iryo jambo, kandi wallahi waranabivuze wikinira n'iki. Ibyo bintu rero mubyirinde, mubyirinde, mwirinde kuvuga amagambo mabi mwarakaye, kuko iyo warakaye ukavuga ijambo ribi, nk'uko nabivuze, ntabwo umuntu abyumva ko warakaye, ahubwo yumva iryo jambo umubwiye, kandi ntabwo aryibagirwa. Ijambo ntabwo rijya ryibagirana. Nimba umuntu avuze ibintu yarakaye, ibyo bintu uwo ubibwiye ahora abyibuka, kandi umuntu warakaye ntabwo avuga amagambo meza. Ngayo nguko rero, ni ibyo ngibyo uyu munsi nari nabateguriye. Mwakoze kubana nanjye, ndabakunda.